Haleluya turabakiriye mu izina rya Yesu Kristo bahaye ikaze cyane kuri uyu munsi udasanzwe ya kuri Christian Family Life. Uyu munsi tubafitiye na package ishyushye. Dufite package ishyushye, gumane natwe ube hafi kugira ngo ukurikire ikiganiro. Rero nkuko mubibona ntabwo ndi njyenyine. Jewe nitwa Emerite Kaminka, ndabizi ko mumaze kumenya rwose, ariko noneho uyu munsi nagira umugisha udasanzwe nawe subiramo ngo udasanzwe aho wicaye nubwo ntakumva ariko ndabizi. Turi kumwe n'abadamu b'abanyembaraga muri studio za Christian Family Life. Murabona ko ndarinzwe kabisa. Iburyo bwanjye ibumoso bwanjye ntabwo ndi bubavugire, ni abantu bakuru bavugira abana bakuru bagiye kutwibwira, hanyuma dukomeze na gahunda. Birashyushye biraryoshye, ntucikwe. Imana ibahe umugisha. Reka mpere ibumoso bwanjye ko manje kureba ibumoso. Ni karibu tuguhaye ikaze. Yego, Imana iguhe umugisha. Tubibwire rero abadukurikiye, jewe ndakuzi ariko ngira ngo nabo barakuzi, ariko reka twongere ubibwire nta kibazo. Nitwa Mutamba Jacqueline cyangwa Mama Queen iyo bakunda kunyita. Ndizera ko atari ubwa mbere mumbonye muri iyi studio. Yego. Ndi mama ukuze w'abana 5. Ngira ngo ni ibyo. Nabuzukuru wari ubibagiwe. Nabuzukuru 2. Ndi umuvugabutumwa. Imana ibahe umugisha. Urakoze cyane, tuguha ikaze Mama Queen. Hanyuma cyane. iburyo bwanjye hari Black Beauty. Ko tubivuga mu Kinyarwanda buriya ni gute? Ubwiza bwirabura. Ubwiza bwirabura. Buriya kera bajyaga bavuga ngo umugore wirabura donc ariskasi ntago wapfa kumubona. Ngaho twibwire rero umunsi nakubonye njyewe. Okay, nitwa Josephine Batamuriza, ndi umumama mfite abana 3 bari biological n'undi umwe Imana yampaye ndera. Amen. Mfite umugabo. Yego. Umva ubwo ntacyo nakongera, ahubwo nyine mfite umugabo w'umwana mwiza dukundana. Amen. Nkora Imana. Mfite ikiganiro cyitwa Woman of Valor Show Rwanda kuri YouTube. Iyo niyo YouTube channel yacu. Dukorera Imana uko duhamagaye niko twahagurutse. Umugore w'umunyembaraga. Yes. Urakoze cyane Josephine. Amen. Nkuko nabivuze rero ndi kumwe n'abagore b'abanyembaraga. Urumva hano hari amabatayo 3. Hari Woman of Valor Show, hari Christian Family Life, hakaba Isa na Mitima TV. Yes, ubwo rero nudakirira hamwe urakirira ahandi. Ntucikanwe ntihagire ikigusiga nk'uko wari umeze, kuko turaje ku bwanyu kugira ngo tuganire. Rero ndashima Imana ku bwacu, ku bwanyu mwakoze kuza. Ndishimye rega, sinzi niba mubibona. I'm so excited. Ndabibona ko wishimye. Yeah, ariko reka noneho tubabwire icyo dushaka kuganira uyu munsi. Urabona duhamagariwe kubaka umuryango, cyane cyane kureba ibyiza bigize umuryango, kuganira n'ibiki byadufasha kurushaho kumera neza ingo zacu, abana bacu, umuryango muri rusange. Ariko nubwo twifuza ibyiza, hari n'igihe haza ibiduhinyuza. Hari igihe haza kacyarenge kakakwikubitaho ukumva ntabwo uzi ukuntu uri bubigenze. Uyu munsi rero ndagira ngo hamwe n'aba badamu b'imbaraga tuganire, twungurane ibitekerezo ku kibazo giteye gutyo. Urashatse wowe n'umugabo wawe, murabanye wenda mumaranye imyaka 2, 3, 4 se, noneho umunsi umwe yaba umugabo wawe cyangwa umugore wawe akaza akakubwira ati sheri ndashaka ko tuganira, ukicara ukimeza neza. Hari abo babwira ngo ndagushaka, rero mukagira ubwoba, igihunga kigata noneho nakoze iki, hanyuma rero agatangira inkuru akakubwira ati burya mfite umwana. Kandi uwo mwana mfite ntabwo ari uwo nari mfite mbere yo kugushaka, ahubwo naje kumubyara nyuma.
kandi ikigeretse kuri icyo ngicyo ndashaka kumuzana ngo tubane nk'umuryango. Ese wa mugore we cyangwa wa mugabo we muri ako kanya wabigenza gute? Icyo kibazo wagikemura ute? Iyo challenge wayifatamo ute? Rero buri muntu afite uko abyumva, niyo mpamvu hano mfite ingabo nk'uko nabibabwiye, tugiye kumva icyo babitekerezaho mu buryo bwabo nk'abantu, ariko no mu buryo bwa gikristo, kuko turi abakristo. Noneho rero turebe ukuntu twabyitwaramo. Mbahaye ikaze, reka nakire Mama Queen tubwire kuri icyo kibazo cy'ingutu. Ni ikibazo cy'ingutu gikomeye cyane, ni ingorabahizi, wa mugani mu kinyarwanda. Ikaze rero. Nuko nyine turi mu butatu butagatifu na Mwuka Wera arahari yaganje. Arahari Mwuka Wera ubidufashemo, kuko icyo ni ikibazo gikomeye kandi gihari. Gihari muri sosiyete, kirahari kandi kijya kinanira abantu kugikemura pe. Urumva ko ikibazo kiri ku mugabo, kiri ku mugabo, kandi agize gutya, aragiye arabyaye hanze, muri kumwe, si umwana wamusanganye, ariko abyaye muri kumwe, yaragushatse, ubwo rede yasambanye, yaguciye inyuma, yaguciye inyuma, ariko navuga ngo bad chance cyangwa amahirwe, kuko abana n'umugisha, havuyemo umwana. Hari ababyara akumva ni nk'ibyago agize, kuko ntiyabishakaga, ntiyabiteguye. Of course ntushobora guca uwo mwashakanye inyuma wateguye ko abimenye. Ibyo ni ibintu byumvikana byo. Noneho navuga ngo Imana imukojeje isoni, havuyemo umwana, kuko burya icyaha kigira ingaruka cyane. Icya mbere gikoze isoni, nubwo haba havuyemo umwana ariko ubukozwe n'isoni. Then uje kuvuga ko umwana ahari, kumuzana mu rugo. Ntabwo byoroshye kubyakira nk'umuntu w'umugore, kubera ko na Bibiliya irabivuga ko ubusambanyi bushobora gutandukanya abashakanye. Yego. Kereka hari bababariranye ariko bafite za mbabazi zikomeye. Noneho n'amategeko yemera ko icyo cyaha gitandukanya abashakanye. Ndavuga amategeko yo mu isi yacu, yo mu gihugu dutuyemo tubamo. Yego. Urumva rero ikintu Bibiliya yemera ko cyatandukanya abashakanye, amategeko y'igihugu akaba abyemera, ni ikintu gikomeye. Yego. Ikintu gikomeye cyane kucyakira nk'umuntu w'umugore. Bibiliya ivuga gutyo ngo nusenda umugore wawe utamuhoye gusambana, ngo ukongera ugashaka undi, ngo uzaba usambanye. Yego. Niko Bibiliya ivuga. Ni ukuvuga rero umuhoye gusambana byo birumvikana, kandi iyo uvuze umugore bivuze n'umugabo. Niho tubikura kuvuga ngo Bibiliya, ijambo ry'Imana ryemera ko gusambana cyangwa icyaha cy'ubusambanyi cyatandukanya abashakanye. Ariko nanone tugarutse ku ruhande rw'ubukristu, Bibiliya iravuga ngo urukundo rugira imbabazi. I know. Ngo kandi rurihangana, ngo kandi rubabarira byose. Uyu mutima rero w'imbabazi waturuka ku Mana yo mu ijuru gusa. Uri umuntu w'umunyamwuka, ugaca bugufi, ugasenga, ukabwira Imana ngo Mana nyuzuza za mbabazi zawe, nshobore kubabarira uyu mugabo kuko ndamukunda. Yego. Iyo dusenze Imana yatwumva kandi ikadusubiza. Mu by'ukuri ufite uwo mutima wo gusenga, ugatakambira yo mu ijuru, yakwambika izo mbaraga zo kumubabarira, ubuzima bugakomeza. Ariko nta mbaraga z'umwuka z'umutima ufite, icyo kintu kucyakira birakomeye, ku buryo unabyanze ukabihakana nta tegeko riguhana. Muri make ndumva ariko nasubiza. Turi kumwe turacyaganira. Urakoze cyane Mama Queen. Ariko rero mbere yo kuba abakristo turi abantu, si byo se? Turi abantu, hari ukuntu
hari ukuntu twitwara iyo tugeze mu kibazo cyangwa iyo ikintu kituguyeho. reaction. Yes, none se ushatse kumbwira yuko kubera ko twamenye Kristo noneho dupfe twemera ibintu byose bize bitwikubiteho tubyakire nuko nyine duhebera urwaje. Josephine, urabivuga wiki? mana yanjye reka mbwire uvuze uti turaba Kristo twese umva waba umukristo waba umuyisilamu waba umukatoliki uhura n'ibibazo. Yego, buri umwe wese afite ibimubinyuza ku rwego rwe. This time rero muye n'ikimenyuza ushatse umugabo turabanye gerageza arambwira ati rero sheri wanjye buriya ubona ngenda mfite akabebe kandi k'amezi 5 mfite undi mwana wawe imyaka 2 wenda tumaranye 3 cyangwa se nagushatse mfite umwana sinabikubwiye. Reka mbwire Madame Pasteur ngewe nkunda kuvuga iyo nangiye kuvuga ndavuga ngo uwo ni iki ngewe. yego, hari ibintu mba numva ngashobora kumva atari uko ngabuze amatwi yo kubyumva atari uko mvuga ko bitangira ko ariko nyine byangora kumva. Reka mbwire nimba uzi ikintu mba numva gishobora kumbera igikomere ni ukuba ku kinyoma. yego, umwana si ikibazo, kubyara si ikibazo, kuba warabyaye hirya si ikibazo, ariko ikibazo nimba naraje umufite kuki wamumisha mbere. Icya kabiri nimba wowe umubyaye warashatse ntabwo uri umwizerwa. of course, you cheated me, waranciye inyuma. So ni ukuvuga ngo nshobora kudatandukana nawe, dushobora kudasiga urugo rwanjye, ariko njyewe n'umutwanjye n'ubwonko bwanjye n'irenge noneho nkandageje muri iyo marriage mpita mbifidinga ko nubakire ku kinyoma. Ndi kumwe n'umugabo utizerwa, ndi kumwe n'umuntu utizerwa. Umugabo bibayeho umugore akabimubwira aba ari kumwe n'umugore utari umwizerwa, kuko tuzi n'abagore babyara abana bataraba abagabo babana nabo. Ngewe iyo kese nageze nyakira umugore afite abana 3, 2 ataraba umugabo, barashwana birazamuka ati for your own information bariya sinabaye. rwose, urimo kumva? So ngewe uko ni ukuri. Reka soza se buriya mbivuge gutyo ngo sinabyakira, nabyakira ariko nabasigaranye. Uba wubatse wowe mugabo, uba wubatse ubushyizemo gap nini, umwanya munini hagati yanjye nawe, uba ubanje gusenya ikintu cyitwa imyizere, kwizerana. Kuko Madame Pasteur ngewe wowe ufite rights muhungu ndambagiza kumbwira uti nubwo ngukunda ariko ngewe nabyaye hanze. yego, urumva ahantu udafite uburenganzira n'igihe washatse ukanca inyuma. noneho rero nciye inyuma tubana, uriya mwana sinamwakira. already nawe niyo yahamagaza imiryango yaho navutse agahamagaza yaho nashatse, akajya muri minsi 40 akiyiriza akamibyi, ntabwo uwo mwana namwakira. njyewe uzi ukuntu mbifata mu buryo bw'umwana. umwana ari innocent, yego, ariko ni umujurano, ni umwibano. mbivuga gute mu kirimi cyiza, mumbwire mu kinyarwanda cyiza mama kwinye ni umujurano. ni gute nzana umujurano? oya reka twirinde kuvanga. ni gute nzana umujurano? ikintu cy'ikibano. good. ni gute nzana ikintu cy'ikibano? ni urugero mu bana bahawe umugisha, kuko rega twe kubyirengagiza. uriya niyo mpamvu banatubwira ngo umwana nimba avutse ari ikinyendaro tuba tugomba kujya kumudedicatinga mu biganza by'Imana bakamuvumura. yego, kuko hari undi muvumo avukanye, kandi umwana ari innocent, ariko uwabikoze bariya ababyeyi babiri bahuye bakamubyara, bamubyariye mu muvumo. So to cut the long story short, uriya mwana ni umujurano, ntabwo namuzana mu bandi bana. ariko papa we kugira ngo nsoze iyo statement, n'uyu abantu mu rujijo,
ise ari we mugabo wanjye ashobora uburyo ashobora kurera umwana we atabinyinjijemo, it is okay, hanyuma akita no ku rugo rwe. Gusa icyo natangiriye aho ngiki haba hajemo kutizera. Wakoze cyane. Ndumva nakoma amashyi. Okay, reka ngerageze. Noneho rero Josephine we adukuriye inzira ku murima. Urabizi ibyo bavuga gukunda inzira ku murima mu Kinyarwanda? Ati uriya mwana sinamwakira. Ariko bitumye nibaza. Okay, atubwiye nkawe nk'ukuntu abyumva. Ndetse tuvuze wenda no mu buryo bw'ubumana, ariko tugaruka no mu muryango wacu cyangwa se mu muco nyarwanda. Urabizi ko bakubwira ngo ugomba kwihangana, niko zubakwa ibintu byose ukabyihanganira, umwana n'inkundi. Nange iryo jambo niko byubakwa niko bivuze. Yes, niko zubakwa. Ni ijambo ryakoreshejwe mu Kinyarwanda cyangwa mu nshako zo hambere. Ariko wenda turimo kuganira ntabwo twagiwinga, turatanga ibitekerezo ukuntu tubyumva. Niko zubakwa nayo mu buryo ubu noneho tuvuye mu by'umubiri tujye mu by'umwuka. Niko zubakwa, ni ijambo rikurura abazimu n'abadayimoni for sure. Nimba njyewe narafeyirinze ntabwo nzajya kubwira umwana wanjye ngo napfire ngo niko zubakwa. Njyewe nagize umugabo nkubita, so mwana wa niba bamuha urushyi barinde bamuha agafuni niko zubakwa. No way. Ariko se reka nkubaze, ntabwo uzi ko Bibiliya Yesu yigeze kubwira abantu, arababwira ati ntabwo kubita urushyi ku umusaya umwe uhindukize n'uwundi, natwara umwitero umuhe n'ikanzu. ubwo ngubwo twabihuza gute? Ntabwo ari ibyo Yesu yavugaga, mu mbabarire ntabwo yavugaga ngo umugabo nagukubita uzana undi musaya. Bayidawe mu rwego rw'amategeko uriya muntu ashobora no gufungwa. Noneho mu rwego rw'ubumana urimo ubanye n'inyamaswa, kuko Imana ntabwo promoting abagizi ba nabi. Ahubwo iragenesiti. Hanyuma iyo si ibyo yavugaga agiye ukuntu interpreting iryo jambo, ntabwo kubita urushyi jya uhindukiza akubita n'irindi. Yatubuzaga guhura. Yes. To revenge. Urakoze ukazanye neza. Yatubuzaga ku revenge. Ni urugero, umugabo agiye yabyaye hanze. Nanjye mite nzana dayimoni y'ubwamaraya y'uburayi, nanjye ngende mbyare hanze. None se ubwo hari aho bitandukaniye no kwanga wa mwana yawe? Umwana simwanze simuzi, uwo mwana ntago muzi. Kandi babikubwiye? Babimbwiye ariko yariyibye. Yaramwibye kuko yari n'umujura. Actually umwana si umujura, papa we na mama we n'abajura baranyibye. Abamubyaye baranyibye mama pastor. Ahubwo question ngaha nako ahibanga riti we iyaza kubimbwira mbere ngango uwo mwana nibwo ngemba numva ndi mu cyaro. Yes. Ariko you cheated on me and then njyewe ndakira ibyo wibye. Murakoze Josephine, urakoze baba kwinireka ngaruke kuri wowe unononsore. Josephine so much. Yes, she's she's who she is. Nuko nguko noneho rero wa mugani nk'ibyo nari mvuze, sinzi ukuntu byaba bimeze. Wenda nkomeje kucyo avuze ati se yagenda akamurera, ariko jewe simbyinjiremo. Ariko nanone nkareba kuri attention y'umugabo ufite ingo ebyiri, cyangwa urimo navuga ko afite divided attention. Arimo kwita hariya kuri wa mwana uri hanze, ntago ari umwana gusa, ubwo nyine na nyina birakomeza bigakururana. Afikagira n'urugo noneho ahangaha mu rugo rwe nyarwo rw'isezerano rwaho ari. Ubwo wumva bimeze gute aho ngaho? Yewe ukuntu mbyumva, wahitamo kubana kwakira umwana ukamuzana mu rugo mukabarerera hamwe bose nabo wowe wabyaye nk'umugore, n'urugero turimo tuvuga, cyangwa se ukabireka koko akajya agenda n'ubundi wa mugana ajya kugenda ntiyakubwiye, agakomeza akajya agenda agatanga rasiyo agakora n'ibyo akora. buragiye ukuntu byumva. Hari umugore umwe, ni urugero sinshaka kumuvuga, afite umugabo w'umusitari w'umuririmbyi, bahuye n'ibibazo bya cheating. Nyine umugabo yaramucitinze bivaho, abyara n'abagore 3. Hanyuma
bigeze aho umugore avuga ati njyewe kugira ngo nsoze ibibazo birangize ahubwo abo bana nibaze tubarerere mu bandi kugira ngo n'abaha babone irasiyo tubone amafaranga yo kwishyura inzu otherwise n'ibyo dufite turabitagaguza hirya no hino urumva ngo ko ariko yabyakiriye niyo style ye ubwo Imana yamuhaye ubwo bushobozi kuri iyo level yo kwihangana then nanone buriya ikindi navuga umujura n'ufashwe no sibyo n'ubundi bavuga ko iminsi y'umujura ari 40 umujura n'ugaragaye ariko hari abantu benshi abagabo benshi cyangwa abagore benshi bacitinga ariko ntibigaragare nta bimenyetso ufite ashobora no kubyara uwo mwana ntaze ngo abikubwire kandi agakomeza akagucitinga n'ubundi kuko atabikubwiye ntiwabimenya rero njyewe ndagaruka ku ruhande rw'umuco n'ubukristo byose mbifatanya njyewe nkanjye nanone I'm not you, I'm not Josephine. I know. I'm me. Nawe kandi wabigenza ute? nanone turimo turafasha n'abantu badukurikiye muri izi studio. Yego. Njyewe nkanjye aje akabimbwira ari hambo yaciye bugufi agasaba imbabazi kandi burya umuntu usaba imbabazi zivuye ku mutima kenshi aragaragara nubwo hari ababyishushanyamo akansaba imbabazi akambwira ati rwose umwana iki namubabarira kuko niba namukundaga koko nkuko birivuga hari abantu bagira ibibazo mu rugo ariko siri wamaza ngo nyuma y'ibyo bibazo uracyamukunda ati ubwo ndumva ngiye gupfa kandi baramukubise barakoze ibintu byose ati urukundo ruracyari rwose rero koko niba namukundaga namubabarira ikindi yavuze ati nukubakira hejuru y'ikinyoma icyizere kiba cyasenyutse nibyo kiba cyasenyutse ariko abantu bashobora kongera gukuretinga icyizere bafatanyije bakongera bakakizamura wa mugabo afite intambara yaba afite gushaka imbaraga zo kongera kubaka cya cyizere kugira ngo za mbabazi zikomere otherwise atubatse cya cyizere ngo anyereke ko yanahindutse wa mugani cya kinyoma nkuko Josephine yabivugaga cyakongera kigashibuka ikindi yaravuze ni icy'umwana njyewe nkanjye koko umwana uvukiye hanze uvukiye mu busambanyi aba ariho kasi ndabyemera pe turabyemeranya ariko njyewe nkanjye nk'umukozi w'Imana nashaka uko muvumura nahamagara n'abakozi b'Imana akamusengera akaza mu bandi kuko nanone nakomeza gufasha nyina na wa mwana hanze barakomeza bakururane ejo bazakora n'ibindi usanga ibyo wakizaga ahubwo urushijeho kubyangiza naze mu bandi tumusengere tumumanure kuko ubwo bubasha turabufite utarasoza yagiye mu bandi ajya kugenda mbere azana uwo wa mbere nuko yakurikiraga uwo mwana nyine yagiye kubera ko umwuka w'ubusambanyi noneho tuvuge nk'abakristo wari wamuteye irari urugo rwa mu kinyarwanda irari nuko ushobora kugira irari ariko nugera mu gikorwa then it is a spirit of fornication ni umwuka w'ubuhehesi w'uburayi wari wamuteye reka twashumenye ngo ni uwo mugabo cyangwa ni uwo mugore ikihutirwa rero si njyewe kujya gucungana n'uriya mugore kuko na mbere sinari muzi ahubwo njyewe nk'umukristo ariko noneho wamumenye namumenye kandi we rigaragaye ntiriba ricisha isuku riragica nirizica rigahonga amazi kavaho amenyo mama kwi usoza akantu mutumye ngira utubazo twinshi reka nsoza iyo point yanjye mu by'ukuri ku ruhande rumwe Josephine ndamwumva ariko ku rundi simwumva umuntu aje akubwiye ati nagize ibyago ngwa mu cyaha cy'ubusambanyi hari n'igihe akubwira ati umugore yarangerageje ubona hanze ahangaha ko hari abantu bashize amanga basigaye
ngo biteretera abagabo baritendeka ku bandi bitendeka ku bandi ntiyanyitendetse ati yanyitendetseho yanyitendekaho nanjye ndetseho se yari afite agasumari ku buryo bafatiraho kakanga kumurekura ntibakabeshyere ari umugore ukoze iyo statement nakabeshyera umugabo ari n'umugabo ukoze iyo statement ni ukuri mwebwe rata mudukurikiranye kuri Christian life hako ntituri abamarayika Joseph yes I know ariko tuba twamaze kugera mama kwi nago we are not an angels nago turi abamarayika ariko tuba twamaze gutsindwa sibyo nago kuba tutari abamarayika nibyo turi abantu twambaye fresh twambaye umubiri turananirwa turacumura ariko uyu munsi kuba mama pasiteri abyutse akanyica nuko atari umumarayika n'umuntu ariko yatsinzwe yakoze igikorwa kibi sibyo ahubwo ubwo utumye nibaza wa mugani wawe uti nta gasimara afite kugira ngo akomeze amwitendekaho wenda turimo no gupromoting icyaba cyiza niba hari ikintu yabonye kirimo kugenda muri ubwo buryo kuki ataje bwa mbere ngo abikuganirire nk'ishyano ryaguye akubwira ati ariko uyu munsi nahuye n'ibintu byangendekeye gutya na gutya na gutya na gutya nari umva nakuye mu ntege nke nakuye n'umukobwa kuko uretse satani yashatse kumukoza isoni ntabwo ushobora kujyayo rimwe ngo uhite ufatirwayo biranashoboka ushobora kujyayo rimwe ugahita usigaye iyo mbuto ariko mayidi ya mama kwi igikorwa cy'ubusambanyi ni igikorwa umuntu ategura si nko kugenda ngo usitare hariya ugwe ukuboko ivi ni ikintu utegura ukavuga utubu ngiye kugira na diru nabatamuriza turabigenza gutya tuzahurira aha tuzakora ibi tuzakora wamaze kugambirira kunca inyuma so njyewe mu nyumve mama pasiteri ntabwo njyewe ishu nyifitanya n'umwana nta nubwo ikibazo ngifitanye n'umugabo kuko nimba ndi umukristo uriya mwana nkamwima uburenganzira bwo kurerwa kuko umwana ari innocent nanjye ndi umugome uriya arasambanye ariko nanjye nkoze igikorwa cy'ibyo naringiye kukubaza ni niba wanze gutanga imbabazi ubwo wese zihe mbuto mutandukanye imbabazi no kuvangavanga ibindi bintu njyewe umugabo wanjye arapfukamye arambwiye ati madame I'm sorry nasambanye ugomba kubabarira maze uwo ninjye rero njyewe ntabwo nta kibazo ndaranye zishobora kumara iminsi 2 narakurekura ni ukuvuga ngo iyo nakurekuye ndasohoka so ngomba kukubabarira kuko wowe wasambanye ariko njyewe ndarakara twese dukoze icyaha so nimubabarira mama pasiteri ndakubabarira ariko serious akaho ni Marcel umwana simwakira kuko nawe ugomba kujya muri punishment y'ubusambanyi wasambanye you have to face it all ese kutakira umwana nicyo gihano umuhaye yego njyewe mama kwini ntabwo njyewe memba umuntu wankitinze kumurerera kudega mu yandi magambo no kumurerera nagenda n'uriya muntu bakoranye ibyaha by'ubusambanyi basettinge birerera mwoherejeyo ntabwo se ntuba uvuze ngo ngaho genda n'ubundi waragiye siko njyewe ndi umusenzi ndi umusezi nyine ubwo ibyo by'umubiri maze kumenya intwari irimo inkota satani yacuze kurwanya urugo rwanjye ubwo ndava ku mwana w'ikinyendaro mve ku mugabo wankitinze mve kuri Delila winjiye mu rugo rwanjye njye ku mavi wow abo bantu batatu ndabarenga njye ku mavi ariko se hari my dear hari indi protection iba ku ngo zacu kuko satani yinjira ni akawindo gato umugabo yafunguye satani arinjira yinjiye turibwa bituma anca inyuma this time rero ndabimenye mama pasiteri then mukomere mu mashyi satani y'umumenye urenga strategy uburyo ugiye kumucyaha mama kwi reka tugaruke kuri wowe ego Josephine atubwiye ko abyumva nyine mu buryo bw'ubumuntu sibyo hari n'abandi ukuntu babyumva hari nawe ukuntu byumva hari nanjye ukuntu nashobora kubyumva ariko numva nyine anyway hari na case nigeze guhandoringa imeze gutyo wa mugani wawe nkuko wari ubivuze umugabo yari afite umwana ariko we yarabizi bashakanye abizi ko amufite
anaba no muri urwo rugo yarasanga abana na se umugore araza bakomeza barabana ariko nyina wa mwana akajya akomeza kuhikurura mu rugo ariko bari ko mbivuga akageza nyine yaje gusura akageza sinzi ngo biriya akizanazana noneho bitangira gutesha umutwe wa mugore uri mu rugo urabyumva noneho rero akagira ahantu akavuga ati se uyu muhengeri bagende babane cyangwa se mugumane ndumva byancanze ariko nanone ku rundi ruhande we agatekereza akavuga ati nimuha nyina ubwo nzabanza nk'uwohereje umugabo n'ubundi ngo asubireyo ya attention ye ntayo nzabona ya wa mwanya we ntawo nzabona kuko aho byari byararangiye afatirweyo azajya kurera umwana na bya bindi byari byarabayeho wenda ari nko kwinyuriraho bikongera bikazuka aho ngaho watanga iyihe comment ngaho niwe Josephine avuga ati jewe ntago ndi woca imana iwe ati wo kwirirwa murinze ngo atajyeyo hanyuma akongera agakora ibindi byaha urumva ni ikintu gikomeye n'ingorabahizi cyane ariko mu by'ukuri Josephine waravuga ati nasenga iyo mizimu yose nkayicagagura ko ndi umusenzi ishobora kudacika amaboko isari tukati off ishobora no kudahita igenda ariko nk'umuntu wizera kwicyo duhambiriye mu isi no mu ijuru kiba gihambiriwe nyine uwo ni umudayimoni wateye urugo kuko ikikwereka ko ari satani hazamo kutumvikana hazamo kutashima ntabwo mushobora kumvikana hari ikibazo giteye gutya so intwaro yacu rero n'abakristo ibinaniranye ibyo mudashoboye gusorovengesha akanwa kanyu n'ibitekerezo byanyu solution ya nyuma ni amavi njyewe rero nkanjye hari ibintu bibiri hari ukuvuga ngo sindi bumubabarire sinkomezanya nawe ubuzima bwanjye bwose icyo kiranoroshye ndamudivosinga ibyo wabikora umunyakinyoma yasambanye Bibiliya yabinyemerera n'amategeko arabinyemerera ntabikoze rero nkabona ingufu z'umutima zo kumubabarira nk'uko Bibiliya ivuga ngo nimutababarira bantu by'ibyaha byabo na so mu ijuru ntazababarira urumva namubabarira totale apfa kuba anyeretse ko ansabye imbabazi zivuye ku mutima cyane ko ikimenyetso cya mbere ni uko azanye uwo mwana kandi akamumishurira kuko hari umuzana yishushanya nanone hari ikibazo kiri hanze aho akamuzana ashaka kugusaza gusa kugira ngo usare ujye kwaka divorce yaguhararutse icyo kibazo hanze kirahari akaza aje kugutera umujinya ari agatera mujinya kugira ngo akwereke ko yagiye hanze n'ikimenyetso kirahari nushaka usare ubwo abo ngabo nta nubwo ngo baba bagisaba imbabazi arakubwira ati dore umwana niba umureba umurere niba utabishaka ujye gusaba divorce ataje muri ubwo buryo akambwira ati ntibyago nagize umugore wanjye mbabarira ndacyagukunda ndabizi ko umuntu yambaye umubiri yego icyaha cy'ubusambanyi kirategurwa ndabyemera ni nako Bibiliya ivuga gikorerwa n'imbere mu mubiri kuko ibindi byaha byose bikorerwa inyuma ndabizi ko Imana icyanga n'urunuka nk'uko Josephine yavugaga ariko mu by'ukuri niba mbonye imbaraga z'umutima zo kumubabarira kandi ansabye imbabazi ndanayibona ko yatabishaka uwo mwana ntari no kumumenya ari gukomeza agacitinga n'ahandi nemeye kumubabarira n'umwana namwakira ko na Josephine avuga ati ikibazo si umwana ikibazo ni icyaha cyakozwe ikibazo ni cya kinyoma n'ubundi kumubabarira still cya kinyoma kiba gihari niwe ugomba gukoresha imbaraga kubaka cya cyizere namwizeraga kikagaruka kandi akanyereka ko nta zindi ngeso zisa n'ibyo yakoze arimo ibyo rero hari igihe abantu bajya batanga imbabazi ariko nanone agahorana ka gatima karegarega yaba agiye ahantu akumva ko yasubiyeyo none si byo yaba akerewe gutaha tubu yongeye ariko umuntu yasabye imbabazi ziva ku mutima yababajwe n'icyaha yakoze koko bigaragara hari ukuntu tubibona wamubabarira hanyuma byazongera ukaba wafata noneho imyanzuro ikakaye alright ndizera ko murimo gufashwa nk'uko nanjye numva ndimo gufashwa ni ikibazo gikomeye cyane ariko dufite ibisubizo ngira ngo bigera nko kuri 3 Makwina aravuga ati icya mbere niba numva ntashoboye kumubabarira natandukana nawe kuko
Bibiliya irabinyemerera n'amategeko y'igihugu arabinyemerera. Ariko niba mubabariye ndamubabarira nakire n'uriya mwana murerere mu bandi. Josephine akavuga ati ndakubabariye kuko ni icyaha ariko ntabwo ngiye kwikorera umuzigo wawe. Singiye kukurerera. Sibyo? Kila mtu na mzigo yake. Twara umuzigo wawe niba wundi mwamujyana mugende mu murere. If you want more than one enemy, nimba ushaka umwanzi urenze umwe, rero umwana w'umugabo ufite nyina muzima, utarwaye, ugenda, udafite akabazo na kamwe, umurerere hariya. Uriya mwana azakwanga, umugore akwange, gending up n'urugo rwawe rubaye ikibuga cy'umupira w'abadayimoni n'abasambanyi. Kubera iki? Nimba wowe mugore wabonye ingufu zo kujya kuryamana n'umugabo wanjye mukayiryoyega, uzabura ingufu zo kurera. Genda wirerere, uswetinga urere umwana wawe. Genda urere umwana wawe, hanyuma iby'umugabo we nimba yumva yabirambiwe. Gusa mu buryo bw'umwuka hari ukuntu numva nkashobora kumurekura. Mu buryo bw'umubiri hari ukuntu numva nyine buri umwe afite strategies. Hari ukuntu numva nkashobora kumurekura. Njye namubwira my husband, I still love you, ndacyagukunda, ndacyagushaka kuba muri uru rugo ukaba papa w'abana banjye, ariko njyewe kurera uriya mwana ntabwo mbishaka. Kandi naturally njyewe ukuntu neye umwuga wanjye, professionalism yanjye ndi umwoditeri, ariko si ndi umwoditeri ku muntu. I know. Sinshobora kukugenzura wowe. Josephine ntaguciye mu ryo uvuga. Ariko ndaguprotecting. Nakumvise kandi n'abadukurikira bakumvise ufite point. Ariko nanone icyo gihe uremera ko atanga indezo, uremera ko azajya gusura Mama Queen yagiye kunchitinga. Ntabwo yigize anegura. Ajya gukora ze cheating nanone? Reka nkubwire nyine cyo gihe umubwiye ngo genda ugire urundi rugo. Ntabwo show yose dushobora kuyirangiriza kuri kamera. Ariko ukuri kuri ngo njyewe nimba namaze kumenya ko unchitinga wabyaye n'umwana hanze, ndatangira no gutegura uburyo ngiye kubana n'umugabo ufite undi mwana atarabo twabyaranye. Ndabitegura. Reka mbabwire urugo rwacu, marriage zacu biterwa n'uburyo twabiteguye. Hanyuma ibyo bita external forces, ibibazo bituruka hanze nk'ibyo by'abadukitinze, by'ababeshya, by'abaki bikaza, ariko wowe ufite uburyo wubatse. Ndagira ngo nkubwire rero ko iyo wubatse ugategura cya kindi ibiturutse hanze bikaza bigwa mu byawe bikananirwa. Nako mfashe wa mama pasteur njyewe cyakora ngo nyina uwo mwana atakiriho, nako kanazanemo atakiriho, kuko nshobora no gufata umwana ku muhanda nkamurira. Yes. Cyangwa umuvandimwe kuko ndi umukristo. Despite uretse kuba umugabo yanciye inyuma, uretse kuba umugabo yamburekeza umutima, ndi umukristo. So nsanze n'umwana hariya w'umunyarwanda cyangwa w'umunyamahanga arimo gustavinga, ijambo ry'Imana, umutima w'ubumana cyo kubwira bwa mbere mugaburire, mwambike, mufate mwiyegereze. Hanyuma rero afite nyina na umva sinshobora no kukubaza amakuru ya wa mwana. Wow. Njye na Josephine turatandukanye. Ndabibona. Twaba tuvindimu bindi byaramweru na Muhima. Cyane. Uzi ukuntu bimeze je kuri je. Hari ibintu avuga one side nkabyumva pe, akavuga ati iyo wikururiye umwana ufite nyina ejo hazaturuka amagambo uzamukoraho, avuga ati nuko ari nyina wundi amagambo, ise nawe avuga ati umwana wanjye muramuharasinga, ariko nkanjye ukuntu mbyumva kandi sinirarira ndavugisha ukuri. Namuzana n'umwana uje mu bandi, sinamutoranya ku bandi, sinagurira umwana ngo abana ngo we mureke, sinahabanye ikintu ngo we nkimwime, naza nkakora uko umutima wanjye njyewe mama Queen umeze na karakita yawe ndayitindaho. Ibyo uvuga si bitindaho ndabyemera, kuko hari urabona ndi ikikara wowe uri inzobe, n'imitwarize yacu igomba gutandukana, iratandukanye for sure. kandi buri umwe wese iyo yabikoze ari muri we abafite uburyo ari birangiza ibintu. Gusa mama pasteur nshaka kubwira abadamu badukurikiranye cyangwa abagabo,
nujya ujya guca inyuma umugore wawe ukagera ku rwego ngo rufungura ipantaro ukamanuka ukagera kuri kiriya gikorwa nyirizina ugenda uvuga uti ndakubetrayinze ndakwishe ariko end story y'iki gikorwa ni iyihe rega icyaha gitera ubwo butagira ngo uragira ngo we nta sweating ase nyine ni ingaruka z'icyaha ibyo niko babyita ni ingaruka z'icyaha ariko mama ukuri kuri ngo ngewe ubuyu umugabo wanjye azi ngo ndi hano ndi kumwe na mama pasiteri na mama Queen nimba ngiye kumucitinga biraguma byaraminga niba kababeshye nagucika ujya kwiba urabipanga yemwe biba bicikeho murakoze nibasha hari bashaka bakomeze tuzakore pati tu mama Queen aravuze ngo nibabicikeho nibyo ariko hari kamere ibyo hayubwo ni kamere reka tuvuge mu rurimi rw'abakristo uwo hari abadayimoni badapfa kuvaho bisaba wanu gusenga utisengeshejwe icya kabiri bisaba guprotectinga ari nayo mpamvu mama pasiteri dufite uburenganzira. How do you protect? Ubu ngewe ngombye guprotectinga umugabo wanjye. Gute nyine kandi wavuze ko turi mu auditeur wiwe. Yego. How do you do that? Guprotectinga umugabo ndamubaza umwana nako n'urugero numvise ngo akundana na mama Queen. Ko numva amakuru ngo ufitanye gahunda na mama Queen. Nibyo. Ngewe ubwo ukuntu ufata protection yanjye ngeze amahirwe yo kubyumva I keep on mwibutsa ariko rata ko bamwe nimba koko uzi kukundana na mama Queen ibizaba koko ngewe nukomera serious even my husband knows arabizi mitamubwira ni ngewe ntabwo nshobora kukuza nuramuka ugiye mu ntege nkeya z'umubiri ariko wowe ujye witegura mu bwonko ko bashobora kumurera. Okay, all right. Cyonzi nuko atanabikwemerera babyemera byabaye ibyiki byo kwa gucitinga cyangwa kundana na wa muntu hari n'ababibabwira ngenda nakira amakesi menshi na pastor akaza umugabo akaza akakubwira umusore maze ibyo rero bya musore ya buri kanya nayo nindi oya iya buri kanya yo ntago baremera ibaraka ya buri kanya ntago tuyishyigikiye umusore my dear wife umusore oya kwihanira kureka nibyo byiza undi ejo bundi akongera akabwira no byana ni umusore nakize inshuro ya gatatu ni imagining ugarutse icyaba ni Imana ikizi igikombe kizandenga ni imagining ugarutse namubwirane nambabazi ngo haye genda no oya urumva ibirenze rimwe biba bibaye ingeso twese twavuze hari ugucikwa hari ikintu cyagutunguye ariko nanone ntago byaba ingeso ya buri munsi ya buri kanya the first time turabarira kubera uzi yuko umugore wawe nta kibazo araza kukumva araza kukubabarira ukabihindura ingeso yo kugenda ugaruka ibyo ntago byakwemera ariko n'Imana yavuga ngo mwihanire kureka yego ndagira ngo tugane ku musozo rero dutange nk'icyo twakwita nk'umwanzuro cyangwa se message ntoya wumva kuri iyo subject n'ubundi twavugagaho kuko n'ukuri ni ikibazo kiri hano hanze turabyakira turabibona akenshi biteranya abantu uretse nyine abo ngabo bashoboye kwihangana akababarira urukundo rugatwikira byose ariko n'ubundi wa mugani nk'uko Josephine yabivuze urwango ruba rutangiye babagore ntibumvikana wa mwana nubwo wamufata neza gute nk'uko mama Queen yabivuze ariko koko nyina hari iyo agiye muri vacances kumusura aratangira akamubaza akagakweto se akareba inkweto z'abawe bambaye akareba wowe bakuguriye icyamakeya urumva akabatangiye kubibamo imbuto mbi muri wa mwana kandi nyamara umwana afashwe neza ku rwego rw'abandi rero ni challenge ikomeye waduha max zisoza kugira ngo tugane ku musozo reka dusoze mu magambo make cyambere ndashimira Imana ko twagize ikiganiro cyiza n'abagore beza abanyambaraga umuntu witwa Josephine yanejeje kuko ntajya yishushanya ntazi kwishushanya naho atuye naho abangira ngo baramuzi naho akorera kandi kwishushanya no mudayimoni mubi rero ikintu wenda nasoza mvuga rimwe nzabaha urugero rwanjye kuko abantu benshi bankurikirana ku isanamitima bazi ubuhamya bwanjye
njya mvuga ukuntu mfite hari umugore w'umugabo wanjye nakabaye nita mukeba wanjye ariko ni sister wanjye kubera iki kubera ko twabyubatse nabyo bigakunda n'urugero nk'iy'abana bariyo bakaza nka ni cya kibazo cy'abana twavugaga cyo kubinja kubabaza ubu ndavuga ikiganiro kizarebwa n'umugabo wari wanjye na wa mugore n'abana banjye ntabwo najya kubeshya iyo bageze hano ntabwo njya shaka icyo kiganiro cyo kuvuga ngo se ngo hariya ngo rwose ngo ikintu cyitwa mukaso narakirukanye ikintu cyitwa ubukeba narakirukanye kandi ubwo ni bwo bukirisitu hari abantu bajya bambwira ngo ariko mama kwinga ijuru rifite ndabizi ko narigira ariko icyo si cyo kigaragaza ijuru cyonyine nkiranutse kuri icyo sinkiranuke ku bindi ijuru wenda sinanaribona sibye ko ndikorerera imana izarimo then ni ukuvuga ngo icyo kintu naracyubatse niyo umwana wenda byagira gutya bikamucika ati wenda mfite ukuntu ndi bubigorore nubwo cyaba ari iki ariko n'abana banjye ni abana beza barabimenyereye uko nabareze nuko nibyo Josephine yavuga ati ibintu uko tubyubaka yego niko biba ntabwo nabo bagira utwo tuntu two kuzamura amagambo bayamanura barabizi yego ko atari nyina ubabyara mu maraso ariko barabizi ko bagomba kumwubaha nk'umuntu mukuru kandi nk'umubyeyi kuko nigeze kubabwira nti ko nakoze accident ko nari mpfuye mwari muzi muzarerwa nande uriya rero ashobora kuba yari kuba na mama wanyu wa kabiri rero urabyumva uko tubyubatse niko biba iyo bihuye na mukeba mubi wa mugore nyine umugabo yabyayeho yagucitinze biba za ntambara Josephine yavugaga bikaba akaduruvaye yego rero mu by'ukuri ku nshuro ya mbere tujye twihangana duhana imbabazi twe gusenya ingo urugo ni ikintu gikomeye urugo ni ikintu kituvuna twubakiye imyaka myinshi kandi umuntu nagusaba imbabazi bivuye ku mutima nawe umubabare bivuye ku mutima hanyuma nawe wakoze icyo cyaha wa mugabo cyane cyane turavuga ku mugabo gerageza wubake icyizere cyubake niba bigusaba kugura amakaro niba bigusaba kugura amatafari niba bigusaba gukora iki nawe ubiri icyuya wubaka cya cyizere ko nutacyubaka n'ubundi kizasenyuka niwongera gusubirayo bwa kabiri guhora usaba imbabazi zitarangira ntabwo bishoboka ntekereza ko umuntu atahora yihanganiye icyo cyaha kuko n'Imana icyanga urunuka Imana ibaho umugisha urakoze cyane reka twumve Josephine ubuse ko nabivuze byose Black Beauty wacu rwose ati reka mbabwire ngiye kubanza mvuge mu buryo buri spiritual hanyuma mvuga no mu buryo bw'umubiri nyine kuko twambaye umubiri mu buryo bw'umwana wowe wa mugabo we nuca umugore wawe inyuma uraba ukoze icyaha imbere y'Imana imbere y'umugore wawe imbere y'abana bawe uratakarizwa icyizere muri sosiyete kuzengurutse yose yari ikubitsemo icyizere then ikindi nubeshya umugore wawe rero numuciye inyuma ariko uramuhisha yego wamusanga kuko hari mama pasiteri hari ukumubyara turi kumwe hari no kuba yaramufite ariko none uramumisha urahemutse cyane fondasiyo y'urugo rwawe yubakiye ku kinyoma ni ukuvuga ngo urwo rugo ruzajya rugenda nirugera muri leta rushyirweho ikinyoma kuko n'ubundi fondasiyo ko riya twubakisha amabuye iyo bigeze kuri leta bafungisha ibyuma cyangwa bagashyiraho nanone amatafari so ni ukuvuga ngo niwubaka nyuma y'imyaka 5 uzakenera ikindi kinyoma kugira ngo ruriya rugo rwongere rusirindwe kubera ko wari utangiriye mu kinyoma njyewe rero ukuntu nababwira mu buryo bw'umwuka nimba warabyaye umwana hanze gira fiyeri ijambo ry'Imana riravuga ngo ibya kera ni mubyite kandi ngo dore ngiye kurema ikintu gishya kandi kigiye kwaduka Imana ni Imana ibabarira ibyaha ni Imana itwikira uyu munsi ushobora kumbwira njyewe batamuriza ko ufite umwana by the way njyewe reka mubwire
muhungu yaranteretaga ngambwira ni ufite umwana atashwe nimba umufite ukambeshya kuko icyo gihe cyacu byari bigezweho abahungu guhisha abantu nimba umufite ukambeshya nimumenya nabo nzamurera. That was right. Ni wengiye ni ukuvuga ngo uyu mugabo wanjye tugendanye azi ko icyo kintu ngashobora kugikora kuko narakimubwiye naramuteguje akinereta. So uyu munsi batamuzi ashobora kubyanga ariko mama pasiteri we afite uwo mutima ushobora kuza akakurerera umwana yagusanganye ariko noneho numuhisha uzaba wubatse intambara hagati ye nawe noneho no hagati ya wa mwana wabyaye umugire umubabaza iteka ryose kuko azababara iteka ryose azajya aza kwase ntiyakirwe kubera iki waramuheshe wabikoze nabi. Yego mu buryo rero bw'umubiri mayidiya wihemuka n'iki wabuze ku mugore wawe n'iki wabuze ku mugabo wawe. Ikindi cya kabiri kubera iki mu busambanyi habamo ibintu bitatu. Hari ukuba umwiyibye cyangwa kwiyibye, hari ukuba ugiye kuzana indwara. Mu busambanyi habamo indwara, harimo ubusida, harimo imitezi, harimo amahepatite, harimo nawe ubwawe ni wikunze uretse ngewe kuba ugiye kunyexpose nawe ni wikunze. Icya gatatu ari nacyo cya nyuma sorezaho, abana bawe basigiye ubuhemurake. Wowe mugore ufite uri proud yo kubwira umugabo ngo nabariya sabawe, uko niko bari abakobwa uri mubyara bazabikora kuko niwo murage ubahaye, niyo legacy ubahaye. So nsoza kucana inyuma ni igikorwa kibi cyane, guhishanya ni igikorwa kibi mu buryo bw'Imana kiranuka, mu buryo bw'umubiri nta muntu ushobora kukwizera. God bless you. Wow, thank you very much. Murakoze cyane. Cyari ikiganiro cyiza, oya wirakara ntabwo byabaye, ni ikiganiro gusa. Imana ibahe umugisha. Ntabwo twasoza tudasengeye iyi mitima Mama Queen. Abantu bumvise kino kiganiro kandi tunabararikira ibiganiro kuri Woman of Valor Show, aho Batamuriza Josephine n'abandi bamama beza cyane bafatanya umurimo bagira ibiganiro byiza byubaka ubuzima. Hanyuma n'ibiganiro ku Isanamitima TV aho Mama Queen nawe anyuza ibiganiro byubaka umuryango n'inkuru zifatika z'ibintu biba byabaye. Ariko nuko tugiye gusoza narengeye kukubaza ati wa muntu wagishije inama ubushize by the way ni nk'ibyo yasabye imbabazi umugore ati sinakubabarira amaze imyaka myinshi ari mu gihirahiro ntabwo azi icyo agomba gukora. So inkuru nk'izo n'izindi n'ubuhamya butandukanye ku Isanamitima wabihasanga. Reka rero tugusabe usengere iyi mitima dusoze. Murakoze cyane, ndabakunda. Bizo Imana y'umugisha abadukurikiye, reka twubahe Imana dusenge. Data uwera wa Israel, n'izina rya Yesu Kristo duciye bugufi imbere y'ubwiza bwawe, tugushimiye neza n'ubuntu bwawe ko wabanye natwe. Twakwinginze ngo umwuka wawe wera abane natwe, wamanutse indimi zacu, twasamuye akanwa urivugira. Ngushimiye ko wabanye natwe. Ndakwinginze rero Data wa twese wo mu ijuru, ubuntu bwawe n'imbaraga zawe zigere ku batwumva, abakurikirana iki kiganiro cyangwa izi nama ku isi yose, kugira ngo zihindure imitima ya benshi, kugira ngo zihindure imiryango, kugira ngo Data wa twese wo mu ijuru Papa ni ukuri imbaraga zawe zisange abari bananijwe n'umubiri, abari bagiye gusenya, abari bagiye guca inyuma abo bashakanye, abari bagiye gusenya icyizere bubakiyeho mu izina rya Yesu Kristo, kugira ngo Data wa twese wo mu ijuru Papa ni ukuri ushoboze utanga imbaraga zo gutsinda icyaha, cyane cyane icyaha cyo gusambanya. Ijambo ryawe riravuga ngo gikorerwa imbere mu mubiri, uranavuga ngo cyangwa urunuka. Data rero mwiza ni ukuri, ndetse n'abahuye nabyo kubw'umubiri, ingo zikaba zari zigiye gusenyuka. Imbaraga zawe, ubuntu bwawe hamwe n'izi nama uherekeresha imbaraga zawe iri jambo, kugira ngo
ubahe kumvikana, ubahe amahoro, ubahe kwihanira kureka. Urakoze, turagushimiye, tuguhaye icyubahiro kuri Imana yumva gusenga, ni mu izina rya Yesu Kristo.